activists bifuza yuko abangavu bajya bagira uburenganzira kuri contraceptives bakwitabira gahunda zo kuboneza urubyaro. Ni debate, barasaba ko itegeko ryahinduka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika we iyo debate uyumva ute? Debate ubundi itegeko rihinduka ni rimeze rite? Yuko hari urugero rw'imyaka bataha contraceptives. Bamwe barasaba yuko yenda byibuze nko ku myaka 15 batangira kubaha contraceptives. Umwana yajya agira mu gihe yananiwe kwifata, bikaba ngombwa ko akora imibonano mpuzabitsina. Bishobora kuba ari ukubatoza kutamenya kwifata. Reka nkwereke. Mu buryo umuryango nyarwanda, abanyarwanda hagomba kuba hariho ibyifuzo, hari amategeko, hari norms zindi zitari n'amategeko, ariko byose ni ibintu abantu bagenderaho babamo bibagenga ubuzima bwabo. Ntabwo nibwira ko biriya byo kuvuga ngo abana kuri urugero ntibakwiye kuba kugira ngo babe baterwa inda ni ikibazo kidakwiriye kuba, ariko bikarenga bikaba, kuko turi ku isi ni abantu, ntabwo ibintu byose bigenda uko ubyifuza. Iyo debate rero ngira ngo yakemurwa no gushaka gukoresha uburyo bwinshi butandukanye. Ntabwo ari ikibazo nanje gutekerezaho cyane, ariko ndaguha bitewe n'uko bibajije gusa binjire mu mutwe, wenda byagenda bihinduka. Icya mbere twakomeza ikintu cyo kuvuga ngo umwana utagereje iki gihe ntabwo yarakwiye kuba aterwa inda n'uwo ari we wese. Ni ukuvuga ngo ubikora aba ari mu cyaha, kuko ahenshi ikibazo kinahari, hari ubwo bareba umwana wananiwe wo kwifata, sinamenye unanirwa kwifata uwo ari we, yabaye umukobwa yabaye n'umuhungu, bose bananiwe kwifata. Ntibikabe ibyo uruhande rumwe gusa. Ejo kuko njya mbyumva abana bagaterwa n'inda bari mu mashuri, bakirukana umwana w'umukobwa. Uwamuteye inda ntawe ushaka kumumenya, cyangwa n'uwamumenye ntacyo bimugarukaho. Ntabwo ari byo. Icyaha ni icya babiri, niba ariko bishaka kukibaha n'umwe gusa, undi ukamwihorera. Ariko ntibizanatubuza guhora abantu mu miryango, ahantu aho ariho hose kubirwanya. Kubirwanya ntibivuze ngo uzabica burundu, ibyo ntabwo ari cyo bivuze. Ni ukubirwanya, ni ukubimanura to the minimum, ariko at the same time bikagira n'ingaruka ku babikoze. In fact abenshi nk'abo bana niba yatewe inda afite imyaka 15, akenshi uzasanga atayitewe n'ufite imyaka 15. Usanga uwamuteye inda afite imyaka 30 cyangwa 40, hari n'abagera muri 50, ugasanga nabo bateye abana. So uburemere bw'ikibazo buri cyane kuri abo bandi, ntabwo ari umwana gusa. Mu buryo buri realistic rero bwo kurwanya ikibazo, twabanza tukemera ngo iki ni ikibazo, tukabyumvikanaho. Sinzi ko hari ushobora kuvuga ngo iki ntabwo ari ikibazo. N'ikibazo giteye gite twagifatiramo tumeze ute? Ni ukuvuga ngo dukore statement of principle bivuga ko tubyanze bidakwiriye, nubwo tuzi ngo bizaba, kuko ikintu kucyita icyaha cyangwa kuvuga ngo uzagihanira yihanukire ntibice icyaha, ariko biragabanya kandi koko n'ingaruka zikwiriye kuba ziba.
aho kugenda rero nabwo I'm not sure kuvuga ngo ugiye kumenyereza kubigira ihame noneho ugiye guha abana imyaka 15 kujya ubaha contraceptives psychologically ni nkaho ubabwiye uti birimo element nk'iyo kuboshya yes usa nk'uwabyoroheje nkaho ubwira uti komeza wikorera ibyo ukora uzarindwa n'iki uzarindwa na contraceptive bifite iyo message bitanga and I don't think it is a good message ntabwo nibwira ko ari ikintu ariko reka abanyarwanda bazabiganire turebe ariko ndumva yavuga ngo dushyigikire kuvuga ngo abana b'imyaka 15 bajya bahabwa contraceptive kubera ko hari uwo bicika akagenda I think it is problematic. Wowe wabyumva gute? ku ruhe ruhande muri debate wowe? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika uko mbyumva icyambere ni ukuhangana n'ikibitera abatera inda aho turi kumwe rwose. Icyo nicyo cyambere. Ariko nanone ntitwirengagize byabaye abana barabyara akaba burden ku muryango, burden kuri society, akava mu ishuri. So icyo nacyo ariko suzahera kuri 15 kuri 14 hari no ushobora kwita 14 urahera he simbizi urumva ko hari ikibazo ngira ngo ni nkaririya tegeko rindi nabyo ngira ngo hariho imyaka abantu barongorana bashyingira ni 21 so iyo nayo ni debate igomba kuba yari iriho ariko abantu still barakomeje bahitamo 21 agomba ko hari abavuga batari kukimuta bikomeza 18 ndetse na 17 buri wese ashatse yakubwira ati na 17 byagucitse kuki ariko itegeko iyo ryagiyeho riratuyobora ntabwo bivuze ko ntawe uzicira iyo tegeko ariko biba bitanze umurongo society yagenderaho ibisigaye bikaba gucikwa cyangwa nyine ibyo na consequences ariko ugomba kugira aho uhera nahera rero aho bikwiye kuba bihera tari 15 14 kegera aho ngaho ariko mwahereho ko mu nkosora kurongorana navuze cyane bavuze kurongorana ubwo gushyingira cyangwa gushakana ariko byose bifite ikibazo bifite meaning nibyo in fact hari abantu njya numva no ku maradiyo bahinduye ikinyarwanda cyangwa iki ariko nuko ushaka kuba polite bakashaka kuvuga gutsinda amagambo amwe ntibayavuge kurongorana babihinduye ikindi kintu kandi ntabwo ari byo kurongorana ni ukurongorana ntabwo bivuze biriya watsinze udashaka kuvuga mu ijambo umuhungu n'umukobwa iyo bahuye bishobora kuvamo n'iyo nda nyine babyita kurongorana ubu hasigaye hari ikinyarwanda kibyita kurongorana ntabwo ari byo icyo gikorwa ntabwo bacyita kurongorana kurongorana ni ugushakana ni kubaka urugo sibyo no gushakana utabivuze neza nabyo abantu bakumva ko ari ibintu biri temporary umwe yashatse undi muri ako kanya gusa twiga ikinyarwanda neza okay ntiturangije I think so mugire umunsi mwiza a definitive answer on if you had asked me 20 years ago there are very few things from even if you had asked me said
20 years ago, if you had told me, are you sure you'll be alive with 2019? I would have told you, I don't know. Things even as they have arrived, things as they have happened over the years. The growth of the economy, the stabilization of the country, the reconciliation process, the relationships you have had with the countries that have matured into a very good partnership that has led to one thing or another. Including, you remember, even from the beginning, when people used to give little chance to Rwanda, even to survive as a nation. Remember that? 20 years ago, no one really seemed to be sure Rwanda would survive. Nabanje kuvuga ibyanjye personally, but even as a nation, people didn't or were not sure whether the nation would survive. But it survived. So all we did at that time, we could just think of, it's like drawing a wish list of saying, I want to be here at this time, I want to know, despite these problems, my vision is to achieve this. And then towards that, you put in everything you have, your thoughts, your actions, to see that you reach there. But really there were no guarantees, at least even in a very complex situation, there were no guarantees that you would be there. But it didn't have to stop us thinking or wishing to be there. So 2020, we had said by 2020, the economy should have grown like this, and our status as an economy, middle-income country, would be this size. So maybe it is not at that size we wanted, and we are not, maybe it is 85% there. So the good thing about it is, what one can draw from that is, by the time you are hitting that mark and you find you are at 85, you start roaring back things as they happened and thinking, and then say, why didn't I achieve 90? Why didn't I achieve 95? Why didn't I hit 100%? Then say, oh, maybe if I had done this, if I had not done this, if I had, so that prepares you now for another, the same thing you're talking about, another 15, 30 years ahead. Still you have where you want to be 15 years after 2020, or 30 years after 2020, but you must draw lessons from what happened with our Vision 2020 for the 20 years we were here. And another lesson for me personally, I learned, was that some things were seemingly insurmountable. You would even have wished to say, no, we can't be there, let's be realistic. But being ambitious has its own value. It pushes you as hard as it can. If you are there, so much the better. If you are not there still, then you fall for the realistic position and accept it. And say, well, I aimed too high, I didn't reach there, but it was not a bad thing to aim too high.
it pushed you actually maybe to go higher than where you would have been otherwise. If we hadn't aimed high and reached 85 as we have, let's say by 2020, maybe we would have found ourselves at 65. But the other 20 difference has been as a result of having been pushed hard by your ambition. Isn't it? That's the way I would prefer to see it. So let's keep aiming high, let's keep being ambitious, but above all, let's work towards it. Let's really put into this process whatever we have and see how far we go. And involve as many people directly or indirectly as you can. Because at the end of the day, you need everybody to reach the target, or you want everybody to benefit. Right? Okay. So thank you very much, everyone. Thank you, sir. Mu gushakana, mu kubaka urugo. Sibyo?